muraho neza nshuti bakunze mukurikiye Isaro TV. Uyu munsi tugiye kugaruka ku nzoka ebyiri zifite ubumara buhambaye ndetse zikaze cyane. Inzoka ya mbere yitwa Black Mamba, inzoka ya kabiri yitwa Green Mamba. Izi ni inzoka zikunda kuba muri Afurika. Ni inzoka ziba zikaze cyane kandi zinkazi cyane, zigira imijinya ihambaye cyane mu buryo butangaje. Nuramuka uhuye n'izi nzoka uko ari ebyiri imwe muri zo, uzamenye yuko icyo gihe ubonekewe n'urupfu, kandi uzatangire gusenga Imana uyibwira iti: babarira ibyaha byanjye kuko mbona ubuzima bwanjye burangiye. Nuramuka uyikuye mu maboko ukagenda, uzamenye yuko Imana ikongeriye ubundi buzima bwo kubaho bwinshi cyane. Umenye ko n'isaha yawe yo gupfa itari yaje, kuko izi ari inzoka zikaze cyane kandi z'ubumara buhambaye. Iramutse ikurumye mu minota 20 gusa, uburangije gupfa. Wenda reka duhere kuri inzoka ya mbere yitwa Green Mamba. Iyi ni inzoka ikunda kubaho hagati y'imyaka 12 ndetse na 18. Ni inzoka ikunda kuba ahantu hakonje, ariko nyine atari mu mazi, na ahantu haba hari akayaga. Ningubwira ibi ngibi nugire ngo ni montaje, cyangwa se nugire ngo ni ukukubeshya, ahubwo uyifate nk'ukuri. Iyi nzoka ibishobora gupima metero 14 z'uburebure. Iyi ni inzoka itera amagi 10 cyangwa se 15, ariko akenshi na kenshi zikunda gutera amagi 10. Iyo imaze gutera ikora ahantu utwana twayo tuzavukira, ariko nabwo uvuka ufite amakari menshi cyane ndetse n'ubumara buhambaye, ku buryo nubwo kaba ari akana karamutse kakurumye mu minota 30 cyangwa 40 waba umaze gupfa ntakabuza. Nako iyo kari gukura aba ari akana gafite ubukari bwinshi cyane nk'ubwa mama wako. Iyi nzoka bivugwa yuko ishobora kurya abantu 20 mu kanya gatoya cyane. Nshuti mukunzi ukurikiye Isaro TV, nuramuka ubonye inzoka, ntuzigere ushaka gufata ibuye ngo hasi, cyangwa se ngo wiruke, cyangwa se ngo ujye kuzana inkoni ngo uyikubite, kuko ari inzoka ikaze cyane. Ujya kurangiza kugera hasi yakubonye kare igahita igusimbukira ikakurya cyangwa se ikakurumagura. Kandi nuramuka uyibonye ukagerageza kwirukanka, ntuzaramuke wirukanka munsi y'ibiti, ahubwo uzashaka ukuntu wirukankira ahantu hisanzuye, kuko yirukira mu biti n'inkende, kandi iyo yirukira mu biti irihuta cyane cyane rwose. Reka dusoreze kuri iyi nzoka ya kabiri ariyo bita Black Mamba. Iyi ni inzoka ikaze cyane cyane, ifite amakari menshi nayo nk'iya mbere, ariko iyi ngiyi Black Mamba ahantu itandukanira n'iya mbere ni uko iyi nzoka ibayo ihora yiyemera cyane kurusha inzoka ya mbere Green Mamba. Iyi nzoka iyo yiyemeje kukwirukankana ntiyahagarara itagufashe, byanga byakunda ubwo yashatse kukwirukankana atari Imana ishatse kugukiza, ntabwo iyi nzoka wayicika rwose. Iyi nzoka iriyemera cyane, kandi yiyemera no ku zindi nzoka, kuko ari inzoka ifite ubumara buhambaye. Iyi nzoka nayo nuramuka uhuye nayo, ntuzigere utekereza gufata ibuye cyangwa se inkoni ngo uyikubite, kuko ari inzoka itajya yemera ngo ko umwana w'umuntu ayikubita. Kandi yo niramuka ikwirukankanye, uzamenye yuko ubwo nyine iri bugufate, wakirukankira mu bibaya, wakirukankira mu bisozi. Iyi nzoka nago ijya yemera kunanirwa, igombe intego yihaye iyigezeho mpaka, ndetse yakwirukankana ikishora n'ahatemewe, ariko mpaka igufashe. Iyi nzoka yo ishobora kurya abantu 25 mu kanya gatoya. Nibyo, wabyumvishe neza. Iyi nzoka ishobora guhita irya abantu 25 mu kanya gatoya cyane. Iyi ngiyo igitangaje kuri yo, mu guta amagi
ita amagi hagati y'icumi ndetse na 25. Kandi yo mu kubaho ni hagati y'imyaka 12 ndetse na 11. Izi nzoka uko ari ebyiri bagejejeho ni inzoka zifite ubumara buhambaye cyane, kandi inzoka z'inkazi cyane. Iyo mwahuye na uba umeze nk'uri kuyobana n'urupfu. Nshuti mukunzi, uyu munsi twavuze ku nzoka ebyiri arizo bita Green Mamba ndetse na Black Mamba. Ubutaha tuzagaruka ku zindi nzoka z'inkazi cyane zituye kuri iyi si yacu. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byose tuguteguriye bijye bihita bikugeraho ako kanya. Murakoze cyane, reka dusubire ubutaha. Cyo wagezagaho kino kiganiro nitwa Of Course. Mukomeze murebe ibiganiro by'Isaro TV, ni byinshi kandi ni byiza. Murakoze cyane. Shalom. Thank you.